Baduhuje n'abafite akazi, bafite amakampani, nibo baduhuje nabo, kandi twamaze kugira icyizere cyo kuzabona akazi. Twagiye tubonamo bamwe bagiye babyiga, bifuza kuba bakora akazi. Rero twagiye tubahamagara bamwe na bamwe kugira ngo bazaze duhurire ku kazi. Nitumara kuhahurira, turebe ubushobozi bafite. Abafite ubushobozi buhagije tube twabahereza akazi, kuko n'ubusanzwe natwe twari dukeneye abakozi. Aho twari turi mu ntara y'Iburasirazuba, ariko kandi tukiri muri iyo ntara, reka mu karere ka Kirehe, aho urubyiruko 200 rwo mu nkambi y'Amahama no hanze yarwo mu karere ka Kirehe rwahujwe n'abikorera mu rwego rwo kugira ngo babone akazi. Ibi bikaba bikozwe nyuma y'uko rwahuguwe mu myuga inyuranye, bikozwe mu gihe gito. Uwizeye Kamarade arakomeza. Uru rubyiruko 200 rurimo urusanzwe ruba mu nkambi y'impunzi ya Mahama mu karere ka Kirehe, ariko hakaba n'urutuye mu midugudu yegereye iyo nkambi, rwahuguwe imyuga inyuranye mu gihe cy'amezi ari hagati ya 4 ndetse na 6, ku buryo ubu bamwe biteguye kujya ku isoko ry'umurimo. Umuryango utari uwa leta Vision Jeunesse Nouvelle wabahuje na bamwe mu bikorera kugira ngo uru rubyiruko rube rwabona akazi. Turi kuganira nabo, bakatubaza ibyo twize. Icyizere nifite nuko akazi nakabonye, bitewe n'uko bari kumbaza ibyo nize, nzi neza nashidikanyaho. Bino byaduhaye icyizere cyo kubona akazi, kuko baduhuje n'abafite akazi, bafite amakampani, nibo baduhuje nabo, kandi twamaze kugira icyizere cyo kuzabona akazi. Baza basaba yuko bazafata coaching ihagije. Si n'ibyo gusa, twagiye tubonamo bamwe bagiye babyiga, bifuza kuba bakora akazi. Rero twagiye tubahamagara bamwe na bamwe kugira ngo bazaze duhurire ku kazi. Nitumara kuhahurira, turebe ubushobozi bafite. Abafite ubushobozi buhagije tube twabahereza akazi, kuko n'ubusanzwe natwe twari dukeneye abakozi. Tuba dufite abakozi, abana b'abajene barangije kwiga n'abandi batize, barenga byibura 30 buri munsi, kandi ubundi tuba dukeneye abarenze abo ngabo. Ubu rero kuri jyewe iki gikorwa ni inyamibwa. Aba bana nibataza batekereza ko bakeneye akazi k'ibyo bize gusa, bakaza bashaka aho bakura amafaranga, jye ku ruhande rwanjye uko bari buze bangana kose ndabatwara. Umuyobozi w'akarere ka Kirehe, Rangira Bruno, asobanura ko abafatanyabikorwa nk'aba babafasha mu kwesa umuhigo wo gushakira urubyiruko akazi. Dufasha kugira ngo urubyiruko rwacu rumenye amakuru, rubone n'akazi aho kari, ariko no kumenya imikorere isanzwe y'akazi, kugira ngo na ba bandi bifuza kugira ngo babone ko bakwishingira kampani cyangwa bagira icyo bakora mu myuga yabo itandukanye kugira ngo biteze imbere, nabo babone amakuru uko ibyo bintu babikora. Kandi muri ibi bikorwa bitandukanye niho uwo muhigo tugenda tuwugeraho. Kugeza ubu mu karere ka Kirehe habarurwa urubyiruko, ni ukuvuga ruri hagati y'imyaka 16 ndetse na 30, rusaga 123,000. Muri rwo urufite akazi rugera kuri 38.2%, mu gihe urudafite akazi rurenga 76,431, bangana na 61.8%. Biteganyijwe ko muri uyu mwaka w'ingengo y'imari mu karere ka Kirehe hazahangwa imirimo 5,500. Kamarade Uwizeye mu karere ka Kirehe.